abapasiteri nibo bari gusomanira muri za biro agafunga ngo tugiye gusenga bakaryana iminwa bagakarisanya ngo ibyo bintu muri gukora mukajya mu mahoteli yo hanze wibaze abapasiteri bari kurira indege bakajya gusamba niyo buri indege sha umukozi w'Imana wibera mu butayu ufite amavuta no kurya byanze Annet Murava ageraho ngahava iwabo twibuka yuko Annet Murava papa we na mama we batandukanye Annet Murava akasigarana na mama we urabizi iyo urerwa n'umumama cyangwa n'umubyeyi w'umumama imbaraga zo kugukontorora zigeraho zigashira ibyo ni mubyirengagize mama we yarumiwe noneho yarumiwe abantu Imana iri kubagirira neza bagahita bibagirwa mane kandi ibyo ngibyo uzandinde kwibagirwa mwami wanjye uko mbyibutse ubundi bishop Gafaranga sibyo Pastor Mutesi urumva Eliane evangeliste Eliane ya Imana ishimwe kumunyibutsa ni bamwe mu bantu bibagiwe vuba iby'Imana yabakoreye Eliane yagiye kuvuza umwana Abanyarwanda bashyizeho abona viza n'umugabo ageze iriya atangira kujya abwira abantu agakora ibiganiro yabihenuyeho ngo nta muntu nsaba ngo ntagize kandi Abanyarwanda nibo bamufashije yarasabye uzandinde kwibagirwa Mutesi Abanyarwanda baramumenye baramukunda uravuga byose niki bamuhaye viza bamuhesheje viza abonye abagabo batandatu ubu yatoranya bajya kumuntu agatoranya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yuriye indege ngo ntimuzankumbure naye sinzabakumbura genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire ibihe byiza cyane mwese abakurikiye ibiganiro byacu amahoro y'Imana nabane namwe cyane turabakunda kandi turatwifuriza ibyiza gahunda nta wundi turi kumwe ni Vitali uyu munsi ariko twakiye fax man original nyiri fax company limited niko ngunda kuyita waba ukeneye telefone nziza iPhone Samsung z'ubwoko bwose guturuka muri leta zunze za Amerika cyangwa muri Korea no Bushinwa n'ahandi abisaga ni muri fax yitwa fax man original turi kumwe muri kino kiganiro ni umugabo abantu benshi cyane ni umuntu uje ariko akabazi yigihe mu buryo nk'ubu ngubu tugenda tuganiramo Vitali bimeze bite meze neza ndashima Imana twakire nyiri faxman ariko nizere ko gahunda nta yindi no gushaka telefone zigezweho muri fax tel shop ntubarizeyo Tekino ntubarizeyo updating kano gacumi kanje reko bambanga 13 uzaze ngo 13 bongereho birashoboka yaba ari namakeya ukurumva urwego uriho rurashimishije ariko ugomba kugera ku rundi rwego noneho rurenze urwo nguru oya nibyo uko urwego ugezeho uratanga amafaranga makeya utanga iyo telefone ufite yes bayifate bayihindure nshyashya bahita bazisubiza ku ruganda bakagenda bakahindura nshyashya bakongera bakagira gute baguha telefone urumva rero niba ushaka telefone nziza zigezweho kandi ku mafaranga y'urubwa y'umuneke make cyane ushaka telefone nziza iPhone na Samsung hamagara 0780444072 Instagram yanjye nitwa faxman original cyangwa faxman original cyangwa original ari gahunda yatunga telefone isobanutse mu Nyarwanda yatunga Samsung yatunga iPhone uzikombe nari nabona ngo ufite iPhone nkatavuga ati uyu nguyu we ni Bill Gates gihorere mwana njyewe hari umwana twiganye hano ku kigo cy'amashuri bita Kagugu niho nize uwo mwana witwaga Prefere yitwaga Nduta bose Prefere uwo mwana niwe mwana watunze telefone bwa mbere uzi kuyitunga cyo gihe habagaho telefone z'icyatsi zabaga zifite n'udutushe mu mpande no hagati uruhande rumwe n'urundi ruhande n'ahandi habamo hagati yanditseho Samsung ye baba we man nigeze kuyimutira ugiye gutereta niho wari ugiye nta handi watirira telefone nta n'umusore atirira telefone nambwiye ati perefe kuzi ko twaricaranaga yitwaga Rabadaba yasaga n'umuhanzi w'umugande witwa Rabadaba mba arangije ndambwira ni wanije tu telefone ko ari cyo ngiye kujyamo arambwira ati kugira ngo ngutize iyi telefone urampe 1000 ewe data we noneho antiza telefone uzi ikibazo cyahise kibaho nta simu card nari mfite
ugomba kwita abasonori gusa kwa gucuranga hari hagezwe icyo gihe izo ndiri hari hagize icyo gihe indirimbo zari ziryoshye bya danger za Bagiye ngo umucakara w'ikaramu sinjye wabishatse ndamubwira rero mbabare dore igihe ndakiguhaye umpe na ekuteri nje nta simukadi nari mfite ntaki arabada ndagusuhuje tubasuhuza abantu bose nje nari nzi nabona ko umuntu wese ntigera muri kaminuza Butare hari umutipe twari twaramwise yitwaga Eric ndaza kwivuga abantu benshi nari bumenye basiganye baraza kumenya twari twiganaga na Eric batandukanye ariko twari twaramwise Eric iPhone yari afite iPhone ngira ngo ni 4 niba atari 5 yonyine yari irenze umuntu yarafi man kiriya gihe umuntu wagufite iPhone 4 cyangwa 5 yabaga ari umwami yabaga naramureba njewe umva gusobanurira njewe umutipe nshuti twansenga Fazili ndanamusuhuje umuhungu wa Bishop Canisius njewe yigeze kuba afite iPhone 3 none ubwo agiye kuri iPhone 3 hari indi telefone yari afite yarasaba akoresha iki Samsung bazamura gutya wallahi yahise akimpereza ndavuga nti jama uri inshuti yanjye niwe muntu wa mbere wampaye inka ya telefone yagwaye ikibanza muri Kigali yagwaye ikibanza muri Vision ariko nawe ubwo icyo gihe yari yabonye amafaranga menshi hafi muri za miliyoni 300 gutyo yumvaga ari ibintu bya fake nyine ugwere telefone nk'iyo ngiyo muri iyo minsi umuntu watungaga telefone smartphone yabaga ari umwami bro reka dushimire Imana dushimiye na leta y'u Rwanda yorohereje abanyarwanda kuzana internet mu Rwanda ubu ngubu hari ibihugu jyamo byasigaye inyuma y'iterambere bigendanye na internet abarundi mani katujye nko muri showbiz yaho abahanzi b'abarundi n'abahanga ariko kubera na internet bafite hari gihe cyageze aho ngaho man industry showbiz mu Rwanda twigira ku barundi bro oya sane rutazi ko umuhanzi mu Rwanda baguri hit yakoraga amakora na Big Fizzo Roriro Kidumu abo bantu kugira ngo ubone featuring yabo nshuti yanjye hano mu Rwanda byabaga ari danje umuziki wo mu Rwanda man byagezeho n'abajema tutanazi akora indirimbo imwe agahita umustar wumvisha bara batipe barimbye ikimana yifatanyirije indirimbo imwe gusa yaba hejuru mu kirere ubu rero natwe turi Imana ratuzamuye twarabigaranzuye na ahantu muzajya bayita comeback ni kwa ahantu muzajya niyo muri kubona Bruce Melody ari gufata indege akajya mu Burundi agakora concert akayishyuza miliyoni katuvuge ngo 300 biwabo basanzwe bishyuza 5,000 uwamenshi ari 30,000 twarabigaranzuye ni ya match ya Liverpool na Bushari Kinya Trump barajyayo bagaturitsa papa baraturi aba YouTube bo mu Rwanda barajyayo bakaba ari aba YouTube bo mu Rwanda baragerayo bakaza kubafata ku kibuga cy'indege nk'abami bafata ku mavuta bari kugenda direct bakabakira na yombe show busy Nyarwanda abantu mwayiruhiye kude chapeau rekana nabavuge navugamo abantu baruhiye mani b'impirimbanye mani hari umugabo witwa Mike Karangwa hari umugabo witwa Alexis Muyoboke hari umugabo witwa David Bayingana hari umugabo kandekera aho ngaho ariko hari abantu mani barasurvivinze bakuru bacu namwe abahanzi ba kera bamakanyaga nabande mwagize neza kuba mwaraharuriye ikibuga ba Christophe na ba Kenisoro na ba Chris Easy ubu bakaba bari kugenda ahantu hashashe Imana iduhana umugisha iyo ari intangamarara yo gutangira iki kiganiro nizere ko mumeze neza cyane rero tugiye kuganira uyu munsi ibintu bitandukanye ntabwo turi butinde ahubwo nuko twahuye niba ndavuga ngo twahuye n'uwareze Gafaranga niba twavuye ngo twahuye n'inshuti ya Annet Murava byose kuko nibyo ariko hari ibintu bimaze iminsi Pastor Mutesi inkuru zaraje zituma abantu bibagiraho Gafaranga na Annet Murava bahari aribo bana tugomba turimo turareba no ikintu tuziga kinshimisha showbiz yo mu Rwanda birababaje ariko biranashimishije showbiz yo mu Rwanda turi kujya ahantu habi turi gupfa pepe twa uziko mbere intambara y'amagambo yari nkeya kurusha ibikorwa abahanzi
abakinnyi ba filime barakoraga cyane tukavuga ibikorwa kurusha plank no turwa amafuti yabo. ubu ngubu rero Aline Gahongayire avuyeho kunda yatewe n'umujama dore ko nawe bavuga ko akunda nuze urumva yarangiza hagahita kubita Bishop Gafaranga hava Bishop Gafaranga hagahita kubitaho yago mu majipo akavaho hagahita ibintu Abanyarwanda twaragoye noneho ikintu kiba kimbabaje Abanyarwanda bari bino biganiro abenshi naba baguze mitu y'ijana mega oya bino byaroroshye internet ahantu hose abanasiga ba mbese hari na wifi hari ibigo by'amashuri sagivaho hazindi have here ndimbati kwanza nawe zari hit urumva ahitaza ya Prince Kid n'ubu ngubu biracyarimo we simbizi n'uburyo izarangira none barakoze ubukwe na bwarasubitswe bwarasubitswe kubera njyewe uzinabana nagira Prince Kid mbere yuko asubira mu bugenzacyaha yakaba yari wahubwo ubu ngubu uri kuvugwaho ibyo yagari kuvugwaho byibuze ngo yateye inda se aho kugira ngo Prince Kid yongere yambikwa amapingu agende kuko barajuriye agende kuburana nanone nasiga byibura yigaragaje kandi attention nufate anda 18 fata ibikecuru cyangwa abantu bakuze fata abantu bakuze ese ubundi bura Prince Kid uko byazarangira abanye na Mutesi Jolly aho ngo nibo bakundanye bwa mbere ubundi amakuru bivuga ko ngo muri ya covid ya mbere babanaga as husband and wife buriya rero Mutesi Jolly ni umwe mu bantu bashobora kuba bafite uburyohe bwa Prince Kid kuko cyangwa bafite igikomere wababaye mu rukundo kuko burya mwisirimbaho bro nagazamurekura kuko ngo muri covid ya mbere ngo barabanaga ngire ngo Elisa shora kwa ngo yarariye Papa Jolly ngo noneho ibintu bikaba byarabaye kuriya bigacurikanga bigacurukunga kubera ngo Jolly hari ukuntu ngo atishimiye ko abuze we yari yarihebeye Jolly abantu benshi bamushinza umushiha kari mama mushiha usibye niyo mwerekane neke no kubigarukaho cyane ngo mbitindeho mbyinjiremo showbiz nyarwanda ugira se nubundi kuko arawugira nubundi kuba ati were kwitinda nje mbona ari umwana mwiza pe n'umwana mwiza hari umuyobozi mukuru w'Ibugande wamutumiye ajyayo aritabira rwose ajyana na protokole yabo andatwitinga neza aravuga ngo nanishimiye kugerayo ariko wagiye kari ese nimukavuga ibintu wasanga yaranagiyeyo yabanje gutwitinga gute ntiyihenuye ku muhungu wa president yaravuze ngo nzajyayo hoya yarije ariko ndebera urukundo sha ndebera sha mama kundwa bimeze bite reka tumusuze mama kundwa ase bine biganiro rya bireba mama arabireba rwose arambwira ati ndanagufana tu urumufana niyo nakubise ikiganiro kambwe arambwira ati cyazitwi nkakira kiganiro nakoze kuri 3D kejo bundi gifite 90 na yarambwiye nkigera mu rugo bakigikiro yarambwiye ati iki kiganiro kiri burebwe ati wavuze ibintu nanjye yonza kuba mpari we nangwa kundi ibintu bya kamera ati nari kuvuga umunsi muzamugwa gitumo kubera ukuntu mbizi ariko ari marategura kundwa mu gitondo kugira ngo ajye kwishura nari bikabisa vuba cyane hanyuma rero abantu babyaye abasore bari mu myaka 2-3 showbiz nyarwanda uko uri kubivuga rero ibintu byo gusangira bigezweho gute numvishe yuko ari n'abajama bari umwe avaho undajyaho nese muri inkuru ya Yagose wabyumvishe yuko harimo abagabo harimo abasore batatu n'uwa kane n'uwa gatanu tutazi urumva uriya mukobwa baryamanaga harimo haravugwamo Yago hakavugwamo Bobo Pro hakavugwamo uriya mu ex we bivuze ngo muri abo bose yagiye agera imbere yabo agakuramo ipantaro cyangwa kavanamo ijipo yarangiza agahita yamurana kakenda ko imbere akaryama ku buriri bagakora ibyo bakora ntago tuzire ngo ninde watewe inda uriya mukobwa niyo bavugira ngo muri showbiz nyarwanda wasanga nawe usangira na Samu Gakire dore ko muri n'inshuti dusangira iki interview na mikoro nkuko na Vitali uyu munsi twicaye kuri mikoro imwe batereka kiro kiganiro dufatanye kugira ngo kuko mbambona nta kwikorereza kukubaza ngenyine reka dutangire rero Vitali ari mu banyamakuru bavugwa yuko baguriwe fanta na Pastor Mutesi
bivugwa nande kugira ngo atazajya atangaza amakuru mabi ya Pastor Mutesi. Abanyamakuru batatu nanabavuga Pastor Mutesi yahaye akantu muri rya jwi rye ryiza sha Pastor Mutesi rero nta n'ikintu wanamwima kuko ni umugore uzi kwibebeza, ni umugore uzi kuvuga noneho umva se wagira ngo afite uruganda Pastor Mutesi, wagira ngo afite uruganda rukora amagambo inyungura amagambo nshyashya avuga ngo base ngewe ndi umunyarwanda cyangwa ariko ngo afite umurwandikira ari amagambo avuga amajambo kumva nibwo niwe wa mbere yagize we nabampura iki nibo bantu ba mbere bashobora kuba cyakoze umuntu twabampura iki na Fabrice ikinyarwanda Fabrice ako Mutesi nayo n'inyamasheke ese nuko cy'abantu b'inyamasheke bakunze kuba ari inyoza cyane Mutesi nayo n'inyamashekera ngiye ndashaka kuza ku ikiganiro gicukumbura abanyamakuru banyamasheke oya ni kavukiri Masaka ariko uko byagenda kose yaba yarasengeye mu misozi yiriya kuko abantu ataragiye mu mashyuza abantu bireba bafite turimirika nkwereke Samu Gakiri we ntarwo afite Suwiriya Samu Gakiri ntarwo afite Fabrice oya Fabrice perezida Suwiriya Bamporiki Suwiriya Nyamasheke Gafaranga Suwiriya Vitali ukunda inyama bimwe bitarabaho Suwiriya abantu muri showbiz Nyarwanda nubwo muvuga ngo Rusizi Nyamasheke yaraje ongeraho n'ubahagarari ariko aruwasebeje Nyamasheke ndavuga ni suka n'agatebo ku iperu motion kwanda motion ni umwe ahubwo mu bantu wazamuye idarapo ry'iwanyu wacu ntabwo Nyamasheke aho ngaho gutya ku ityazo gutya kuri leta aho ngaho hafi no mwibaza uburyo mufite umuvugizi wanyu ari we motion gushaka papa Moses gushaka papa Moses amikiganiro ni pasteur Vitali kubera ko ari ufite information n'impaye n'intuzo imvura itaragwa reka dukubita reka n'uwabo reka nkwereke ubuza Nyamasheke nibuka Gafaranga rero Gafaranga nawe n'umunyamasheke reka tore tugarukaho no hari ibintu bigezweho basigaye bahamagarana ngaro sheri ngo sheri oya baba jama ngo banda ngo bo kwanda narabaye nabonye biture baramukizemo ngaraguhamagara ngakubwira ngo none se nguri tari ngo dukore ibimotion nawe nabonye umuntu bita rwose ariko kugitangaza kabisa dukore ibimotion ngo ngwiro ukiro cyambabaje iryo zina y'abakararice karasara ataryise umwana we ngo yamwise nde umwana witwa Kwanda ntabwo bizi se suwe n'umuhungu sinzi niba umugore ariko ari umukobwa twitwa mama Kwanda kararice karasara umwana w'imfura ye narababaye kubona Kwanda ko cyaba ari ikibazo guta umwana wa Karese ngo yitranwa n'ibigo bya kandi noneho ikintu kinangaza Karese karasira nawe numwe mu bantu bintyoza cyane mu magambo ndetse n'ikinyarwanda cyinshi avuga ngo umukobwa w'Imana n'igihugu ariko simbizi oya nibyo nge ndabyemera nge ntago mbyemera n'uw'Imana uri mukobwa ikinene n'u Rwanda n'uwa mama we abantu bose rwose turabimana twese turabimana n'igihugu reka twikarukira kuri comment z'abantu ejo bundi Mutesi akimara gufata indege abantu bahise bandika comment bariruhutsa aravuga ati ngaho Imana ngukize inkuba arayiganira itirihuye Gafaranga erega hiti ya Gafaranga yari yazimye Gafaranga numwe mu batipe tuzi waje akoresha strategy abantu batari bari gutekereza ubwo twinjiye muri Gafaranga tukivuga gukubita no kubangura era amafaranga ngo yo muri Canada baba we 30 nimwe Bishop Gafaranga urakoze utumye duhindura topic reka tugarukira hanga ikindi cyo ibyo kudeviya urukundo rwa Annet Murava mu myaka 2 faxman original ibintu narabifite mara Abanyarwanda amatsiko Bishop Gafaranga numwe mu bantu baje muri showbiz aza ameze nk'umukomediye ariko kubijyanye n'ijambo ry'Imana ndaza ningeramo hagati ndaza kubabwira Bishop Gafaranga yatangiye ameze nk'abakomvayeri b'inyamirambo bamwe bahamagara abantu ngura kaza neza muri iyi kwasteri kandi ni minibus ngirimo douche na toilette ngo nushaka no kuryama ngo turakuryamisha ngo nushaka no koga ngo harimo n'amazi ashyushye Bishop Gafaranga yaje ameze nk'umuntu uri kwamamaza cyane cyane ahitwa ku muteremuko aho yacuruzagamo inkweto Bishop Gafaranga bitangira inkweto zitarize ingwate y'amazu yo w'umugore kongeremo kugira ngo akajyemo neza umenye izo nkweto zicuruzaga gute igishoro cyari kiri hehe ubyibutsa Bishop Gafaranga rero ukuntu byagenze yakorera akazi ko mu rugo abantu baramukunda abantu bamukunze
abantu baramugana ku muteremuko bivugwa yuko hari n'abantu yavuye ku muteremuko bariya bacuruza inkweto yambuye amafaranga ntari buvuge n'amazina ntari butangaze. Bishop Gafaranga umusitari arakundwa harimo n'akazungu uri kumva ageze aho ngaho ubwo ndasimutse cyane imyaka myinshi nibwo yatangiye no kujya akora ibiganiro agakora amafilime yerekana ubuzima bubi bw'abapasiteri uburyo batubeshya badufera abapasiteri uburyo aribo bakunda amajipo abapasiteri uburyo aribo banywa itabi abapasiteri uburyo aribo barwanira amaturo nyuma y'amateraniro buriya ngo nyuma y'amateraniro shahi yo mutashye mwabakirisitu mwe ibintu biba hariya nyuma y'amarido muzabaze yongwe na Pastor Claude byagenze ute twabibaza yongwe ko Pastor Claude nta rusengero agira Pastor Claude ubundi Pastor Claude bivugwa yuko ngahana ari bujye kubwiriza cyane cyane we nganabwiriza mu byumba by'amasengesho. Ese ubundi Pastor Claude wari wamubona kuri bana y'ahantu bamutumiye ari bubwirizera? Oya mbonaho aje Pastor Claude man ifite PS cyo kora mubona yikoreye amabuye aje kuroha ikanyarira yabatwaye cyo kora Pastor Claude abakristu be na abanyamakuru ni Samu Gakire na Pasi n'abandi hanyuma rero Bishop Gafaranga aza yerekana ibitagenda mu murimo w'Imana. Icyo gihe abapasiteri batangira no kumukomantingaho bavuga uburyo ari kubasebya bavuga uburyo ari kugira gute. Hanyuma Bishop Gafaranga bigeze aho ngaho kubera yabaye FM yaba agera aho umusitari sibyo Tom Transfer nibwo yahise amubona akimara kumubona Tom Transfer ahitamo akontra yo kwamamaza ahitamo kubita imodoka hanyuma Bishop Gafaranga hitaba King muri sonata ye Hyundai abajama bagendanaga bose abateruwe inyuma abajama bakinanaga filime abitwaga ba diakoni abicaho baba mafrika bose abamere abakobwa abantu bose abicaho yabonye amafaranga famiye ye ayiteruwe inyuma. Numwe mu bantu bakunze gukora ibiganiro ikiganiro mama mucyo nibwo yatewe uw'inyuma amaze kwigisha Gafaranga amuzaniye umwarimu wa coaching akajya mu coachingira ina una ona ana Bishop Gafaranga rero ndi kwihuta kugira ngo tutaza kurambira Abanyarwanda. Bishop Gafaranga arangije abo mustara abona amafaranga abonye amafaranga umugore we babanaga Arisa banabyaranye Arisa bakoranye akazi ko mu rugo barakubitanywe barashonje. Bishop Gafaranga numwe mu bantu ibiganiro byinshi akora iyo yibutse ubuzima yabaye mararira nimushaka muhite mujya kubiganira agiye akora urabibona ikiganiro kugira ngo bakwite bava kure cyangwa inzahuki ikintu kiri kumbabaza abantu Imana iri kubagirira neza bagahita bibagirwa mane kandi ibyo ngibyo uzandinde kwibagirwa mwami wanjye uko mbyibutse ubundi Bishop Gafaranga sibyo Pastor Mutesi urumva Eliane Evangeliste Eliane ya Imana ishimwe kumunyibutsa ni bamwe mu bantu bibagiwe vuba iby'Imana yabakoreye. Eliane yagiye kuvuza umwana Abanyarwanda bashyizeho abona viza n'umugabo ageze iriya atangira kujya abwira abantu agakora ibiganiro yabihenuyeho ngo nta muntu nsaba ngo ntagize kandi Abanyarwanda nibo bamufashije yarasabye uzandinde kwibagirwa Mutesi Abanyarwanda baramumenye baramukunda navuga byose niki bamuhaye viza bamuhesheje viza abonye abagabo batandatu ubu yatoranya bajya kumuntu agatoranya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yuriye indege ngo ntimuzankumbure naye sinzabakumbura aba bantu turabakizwa niki ako kanya Bishop Gafaranga akibona iyo kontra arakora abona amafaranga abukomisiyoneri hanyuma ko kanya hahita haza saga yuko Tom Transfer yabuze Tom Transfer mu kubura kwe rero byari guhita bijya kuri Bishop Gafaranga kuko Bishop Gafaranga yari umuvugizi mukuru wa Tom Transfer. Bishop Gafaranga abura higiye gito turamubura pe showbiz Nyarwanda kandi yari umuntu wakoraga ibiganiro bikomentinga ku bintu byavuzwe cyangwa biri gutrendinga arabura. Bishop Gafaranga yongeye kugaragara amashusho byibura ku biro yari afite yaragabanutse biro nka 25 cyangwa 30 umusatsi waramwereyeho bitewe n'iki
bishatse kuvuga yaravuye kure yavuye kure araza ageze nko kuri kiriya giti ahita yongera amanuka ubu nibwo ari kwisuganya ikintu kintangaje kiriya ntago cyo gihe cyakabaye cyiza cyo kurongora kuri Gafaranga se kuri Gafaranga ahubwo nicyo gihe cyiza cyo kuvuga yarasanzwe atunze umugore yarasanzwe afite umugore kandi ibyo ngiye kuvuga nyine Bishop Gafaranga umugore we Arise n'abana be batatu umugore we mu majwi mato cyane atuje n'umugore udakunda kuvuga ikintu kimbabaje rero abagore badakunda kuvuga dukunze kubita kari ibigoryi cyangwa abantu b'abanyacyaro cyangwa abantu batazi kwitaho bibiri kibivugaho bibiri ivuga iki kubuza abantu kuvuga kuvuga buri wese ufite hari amaverses menshi atandukanye muri Bibiliya nuko telefone yanjye yazimye abwira abantu ubundi ibyanditswe byerekana yuko umuntu afite uburenganzira ariko Bibiliya ikijambo ry'Imana itubuza kuvuga byinshi Bibiliya dutegeka kumva byinshi ariko tukavuga biki usibye na Bibiliya n'indangagaciro z'umunyarwanda bro ntabwo nyumva bavuga ngo twikomereze twere kujya muri ibyo ngibyo hanyuma Bishop Gafaranga ako kanya atahuka bamukoresha ibiganiro banapininga nimero ye banerekana ubuzima bubi yarabaye mu Banyarwanda baramufasha bongera mu amafaranga haba diaspora muri iyo minsi ahita akora ikiganiro kwa Saba avuga ngo ari kugurisha imodoka ariko mbere yaho gato hari havuzwe yuko Annet Murava umukobwa waririmbye indirimbo yitwa Nubu niho nkiri wagize amahirwe menshi akaba umwe mu bahanzi bagiye kuri stage ya Israel Mbonyi mu Cyambu concert Mbonyi ubwe amwifatira ikiganza bro Mbonyi amusanga aho yarari kuri esikariye aramuzamura baririmba indirimbo yitwa niho nkiri abantu benshi batangiye kuvuga ngo Annet Murava na Israel Mbonyi ni couple nziza kandi nje nabonaga bari banaberanye sinkubeshye amuha platform aririmba indirimbo imwe gusa arena nari nyirimo nari ndi kumwe na Eminyawe ndi kumwe na Bahati Makaca na madamu wanjye twicaye muri VIP kundwa ari mu rugo kandi kundwa ari mu rugo ameze neza rwose bayanyweye inshyushyu hanyuma rero Annet Murava ko kanya tuba tubonye inkundura ngo yarongoye ariko Annet Murava yari afite umusore uba ku mugabane w'i Burayi wamumazeho amafaranga mu gihe abandi bakobwa binaha bamaraho abasora amafaranga w'umusore yamumazeho ubwo yakuraga hehe ubwo Annet Murava ngiye kuvuga hano yakuraga amafaranga byaba ari ibintu birebire oya no mu artist ariko numu artiste akora akunda gufasha abahanzi benshi mu bitaramo bakora akunda guperforminga mu church menshi Women Foundation Ministry no kwa Masengo Fosway Gospel Church n'ahandi henshi atandukanye akunda guperforminga kandi murabizi ko umuhanzi yagiye kuririmba bamuha agafanta ka memo noneho kugira umuntu guha agafanta nka Apostle Arise Minyoni utanga gatubutse yego ariko se reka abantu benshi cyane bibaza relationship ya Gafaranga na Annet Murava ubundi yatangiye ryari ese yatangijwe n'iki ese kubera iki ishobora kuba ngo iri muri relationship zamaze igihe kirekire cyane kandi buri umwe wese yari afite indi relationship ku ruhande birimo byongera ko na Gafaranga yari afite indi relationship ngo muri Canada yiyo muntu washatse kugira gute gushaka kumurogesha uko tubyumva umukobwa yabeshyaga ubundi bimeze gute tugaruke relationship ya Annet Murava na Gafaranga yatangiye ryari maze igihe kingana gute ku makuru ariko numva ngo ishobora kubirenga imyaka 2 ubundi bamaze banabana mu nzu Bishop Gafaranga na Annet Murava hari indirimbo bakoranye irango ubundi bari bamaze igihe banibanira kuko byageze aho ngaho Annet Murava wubwe avanamo n'inda igihe yazaga akora ibiganiro avuga ngo narwaye narembye nagize gutya nicyo gihe Annet Murava yavanyemo inda ya mbere ya Bishop Gafaranga ashaka gusibanganya ibimenyetso abona yuko Bishop Gafaranga kuko Bishop Gafaranga bivuga yuko yari afite indwara nawe yo gukunda amajipo yo gukunda abagore urumva yabonye amafaranga agira power aba umustari ako kanya urabizi man amafaranga ubundi sha kanimwere fa isu niheba nese ko bivuga ko Bishop Gafaranga na Annet Murava bari bafitanye umwana uri hafi mu myaka 2
ibyo ngibyo ntabyo nzi, ibyo nzi n'iby'uwo mwana bavanyemo igihe Annet Murava yazaga agakora ama interview arwaye akimara kwambara impeta. icyo gihe yambaye n'impeta arwaye, icyo gihe ngo Imana yari yamubwiye yuko azambara impeta, yambara impeta ayambitswe na Bishop Gafaranga. Biranamenyekana, abanyamakuru bamwe na bamwe barabicukumbura, bamwe baranabatuka ngo bari kubeshya ngo ni plank. Izi plank rero, izi plank zizatuma n'umuntu yica se, bavuge ngo byari plank. Izi plank zizatuma umugabo yica umugore ngayiwe ngo ni plank twari twapanze, ngo noneho ngo najya mu isanduku ngo muze mudufashe, ngo nitumara ngo nimara kudufasha ngahite ngazuka, ngo tuvuge ngo ni gitangaza kibaye. Ubwo plank ikomeze. Ibi bintu bya plank mani bizadukoraho. Ibintu bya plank bizadutwarira abana kubera iki? Niba tugeze kuri level umwana ashobora kuvuga ngo napfuye. Ejo bundi mwabonye umupeti witwa niba ari Yuda, niba ari Iskariote, niba ari inde sinibuka, Pilato wavuze ngo yapfuye. Nanjye ndapostinga man, rest in peace. Abanyarwanda bose rest in peace. Abantu bose mpamagara umuryango wabo ntibamamagare, mpamagara abaturanyi be aho yabaga hano mu mudugudu ibatsinda ntibanyitabe. Ngiye kumva numva hashize iminsi abajamange bose bapostinze Pilato ngo rest in peace, ngo byari plank, ngo byari gutwikira indirimbo. Bishop Gafaranga rero ako kanya arareba abona umugore we ntago bakwiranye. Umugore we basenganaga ahantu hamwe kuri 19 hano ku Cyamitsingi. Itoro nari buvuge n'umupasira aho nari buvuge kugira ngo ntabamamaza. Mani turengere. Arangije ahita atera uw'inyuma umugore we. Ese ikintu niko guhita abona Annet Murava nk'umukobwa wari umaje ko indirimbo imwe igize miliyoni iryoshye, Abanyarwanda bose bayikunze. Uri kumva umuntu wese yayumva akarira, aravuga ati uyu niwe mugore Imana yari yarangeneye. Ahita yibagirwa wa mugore baruhanye, bakoranye akazi ko mu rugo, umwe acuruza agatabo agataro, undi adandaza. Iturije uvuga amagambo makeya, umutima utuje mama we utita ku mafaranga. Arangije arituriza, bategura dote abanyamakuru bajyayo barabasunika, baravuga ati ntabwo mwemerewe gukavaringa inkuru, nta nubwo mwemerewe gutaha ubukwe. Abenshi bavuga ko banagiyeyo, nasanze amakuru bavuga ngo bagiye ari n'ibihuha. Benshi bakanagiye harya bafotora hotel ariko nta uremeye kuharenga. Abanyamakuru benshi muri kuvuga ngo mwagiye ngo muri dote ya Gafaranga, ntayo mwagiyemo. Ni muri gushaka content, nta munyamakuru wari wemerewe kujyamo hariya. Hanyuma Bishop Gafaranga rero nacita yari kwa ngire ngo ari kuba niba ari pare, niba ari kubiki, yari kuba MC, yari kwa MC. Akwera ko ngo ari umunyamakuru, avuga ko yabaye ari we niwe mu MC wabaye we musinzi igihe gitoya kwisi, ngo ye musinza amasegonda 2 bahita bambwira ngo vuga uvuya. Ariko cita muri iyi minsi ahuye n'ibibazo, abajama bose yakoze dore bari kumwitakana. None se ko bivugwa ko kuba kitarasowe mu bukwe bwa Bishop Gafaranga na Annet bifite aho bihuriye na Mutesi, ko Mutesi yari inshuti magara ya Annet Murava magara. Kandi cita ni umugome kwa ni nabwo nyuma yuko asohowe nabwo hasohoye ikiganiro cyuko agize utari umugome, ari umugome rwimbi wambaye urugoma. Ahubwo ibyo bintu nta hantu byabihuriye. Ikintu kiri kumbabaza cyaba aba YouTubers n'abantu bari kuza kuri mikoro bari kwibagirwa abantu babagize abo bari bo. Umujama araza akagusaba interview akakwinginga wambabariye rwose ko nanjye nashobora kuvuga, ukanayimwima ejo akagaruka wambabariye ukama interview ukayimwima pe, ko hari abantu bari kuri hiti. Ubu ngubu ufata ku mavuta ari kuri hiti n'abandi basasenguzi batandukanye, ejo undi azaba haje n'abandi na Faxman original. Nta kibazo ufata ukuri bubishake, ariko ejo bundi hazaza abandi. Ikintu kiri kunshanga ni giki, abajama bari kuza bagera kuri YouTube yamenyekana akajya yima ibiganiro wa muntu wamuhaye platform akamutera w'inyuma. Ariko hari ikintu nimugire cyo muvugana, hari amakuru nshaka ko utubwira. Ubundi Gafaranga na Annet Murava ku makuru ufite atari wivumbi, bamaranye igihe kingana gute, bahuye ryari? Ubu ngubu Annet Murava na Bishop Gafaranga bamaranye byibura almost imyaka 3. Abavuga 2 bakundanye. Urumva nyine harimo kumenyana no gukundana no kuba bara abantu b'abastari, abantu bakaba bavuga imyaka 2. Hari wa mwaka wo kubihisha, wo guhura
ntuzabivuge ntuzagire gute nibyo byabaye kuriya urumva yaryamanye n'umwana ntitubimenye urumva ariko byanga byakunda nk'uko nabivuze ibi bintu muri gukora sha bizahishurwa hari igihe cyo guhishurwa ngo no guhishurwa kw'abana b'Imana hari ibintu ari igihe muzahishurwa umva reka ngusobanurire nk'ubu ngubu siko bimeze abapasteri nibo bari gusomanira muri za biro agafunga ngo tugiye gusenga bakaryana iminwa bagakarisanya ngo ibyo bintu muri gukora mukajya mu mahoteli yo hanze wibaze abapasteri bari kurira indege bakajya gusamba niyo buriye indege sha umukozi w'Imana wibera mu butayu ufite amavuta no kurya byanze none ikindi cyo turi kuvugaho ubundi bivuga ko ngo babanaga mu nzu bigeze aho ngaho Annet Murava anasama inda avi wabo Annet Murava agera aho ngaho avi wabo twibuka yuko Annet Murava papa we na mama we batandukanye Annet Murava akasigarana na mama we urabizi iyo urerwa n'umumama cyangwa n'umubyeyi w'umumama imbaraga zo kugukontorora zigeraho zigashira ibyo nimubyirengagize umama we yarumiwe noneho yarumiwe niba sukoze ubukwe ubundi kagusobanura ngo bamubujije Gafaranga icyo cyo nanjye umukobwa reka musobanura bamubujije Gafaranga ariko arababwira ati aho kugira ngo ndeke Gafaranga we mama ndakureka yaba we yakoze amakosa umukobwa bamwita umukobwa umuntu uzakobwa ubundi kera umuntu yabyaraga umukobwa impundu zikavuga kubera iki yabaga ari umuntu ugiye kwagura umuryango mu buryo bufatika kubera iki yabaga agiye guhuza umuryango wo kwa ba mwana n'uwabo yabaga agiye kuzababyarira umwuzukuru iyo bagiraga Imana rero agakora ibirori atari ibi ngibi nabonye muri kujya mu mazu y'abasore mwamanika amaguru mukaza kuri mikoro bashimaga Imana iyo babaga babonye invitation none ubu byahindutse ibindi kwa pasteur ntuze bakazana umusururu kwa mwarimu ntuze bakazana injerekani y'umutobe kwa ntuze bakazana fanta ibirori bikaba doti kabi imiryango ikaza ariko ubu ngubu birababaje kubona abantu bageze ku rwego ashaka gukora ubukwe akavuga ngo nta bantu nshaka kandi ubukwe bwarahuzaga inshuti ngo nta kavuyo k'abantu nshaka njyewe ntarwaserera ngo njye ntarwaserera nkeneye ngo mu bukwe bwanjye ngo nabonye n'abarokore barya cyane abarokore babashinja ngo kurya cyane babashinja ngo kurya cyane ngo sinshaka abantu benshi Annet Murava nawe ajya inama na Bishop Gafaranga bagwa muri uwo mutego bakora ubukwe ariko ubukwe nakwita ko ari ubwa kimayibobo Bibiliya iravuga ngo ubukwe bwubahwe n'abantu bose nimukora ubukwe nibuvugweho rumwe n'abantu kubona ikivuga ngo n'abantu byo biragoye ahubwo ubukwe Uwiteka Imana atahezagiye apana n'Uwiteka Imana erega Bibiliya iravuga ngo urikumva icyahambiriwe mu isi no mu ijuru kiba gihambiriwe iyo utishimiwe n'abantu n'Imana ntabwo yakwishimira Imana reka tujye tuvugisha abantu kuri nitukababeshya hari igihe abantu batakwishimira Imana ikakwishimira ibyo kwindi kote nabyo nabisobanura nabivugaho ariko mbere yuko Bibiliya itubwira ngo nuko uwo mwana akura agwiza ubwenge ashimwa n'Imana ndetse n'abantu bivuze ngo udashimwa n'abantu Imana ntabwo yagushima niba mukoze ubukwe umeze nk'ubw'amayibobo nta bantu mushaka ko bazamo abapasteri banyu ntago bahari inshuti zanyu famiye za Gafaranga bazi kubitaga imijugujugu zitaragera no muri metero 800 barabwira ati nitubashaka shwi ikindi cyo yenda tunakomeza ngo kubukwe ikindi cyo ibivugwa ko Gafaranga amafaranga yakoze mu bukwe yari amafaranga yari yahawe n'umukunzi uba muri Canada yo gukomeza ibikorwa by'ubwubatsi urakoze cyane iyo nzu bari kubamo mu Bugesera byo mibereho mu Bugesera nyuma y'ubukwe ubundi Bishop Gafaranga ubu ngubu bari kuba ahantu gutya urenze ahantu bita za Nyanza ugakomeza ukagenda usa na ujya za Bugesera hari ahantu ugera uri kumva Bishop Gafaranga yubatse inzu igeretse ariko inzu igezaho iramunanira kubera iki tugaruka inyuma hayisaza mu bibazo bya Tom transfer siko bimeze bije mu bibazo bya Tom transfer kandi niho yakuraga amafaranga gucuruza inkweto yarabiparitse ubu yibereye muri showbiz cyane ariko no kwamaza
imodoka Tom Transfer ko Tom Transfer niba yaragushaga imodoka miliyoni 10 yagomba guhita abona 200,000 rero abantu bakorera 200,000 mu Rwanda bakabisevinga ni bake ariko baranaharida reka ndikavuga ngo ni bake twese turahari ariko ni bake urumva niba yarakoreraga 200,000 rero yageze aha bakongwe niba yarakoreraga 1,500,000 mu cyumweru yiturije afite imodoka ari kubaka inzu nta nubwo ari uriya mu diaspora gusa hari n'abandi ba diaspora bataramenyekana nshaka kuzabereka nkabaha n'amajwi yabo abo Bishop Gafaranga yagiye arya amafaranga ariko ibaze kuba witwa Bishop Gafaranga ukarya n'amafaranga ako numva ko byabajyana icyo koza byo byaba ari ikibazo kuba witwa Bishop Gafaranga utarya amafaranga uzi kugira ngo bakwite Gafaranga uzi kugira ngo bakwite uzi kugira ngo bakwite mu kiga hano Kigali ufite iduka rya danu uzareba abantu bitwa ba mukiga bari abantu cyangwa bamushi uzi kugira ngo bakwite mushi ugomba kuba ufite ariko Nyamasheke wesha Nyamasheke muri abambe uzi kugira ngo bakwite korode ba korode ubundi bafite utubotike bashukisha abantu twindazi umva none se ibyo cyangwa bakazungu bakundwa n'abakobwa urumva hanyuma ko kanya Bishop Gafaranga inzu yari kuyubaka iramunanira ariko nibwo Tom Transfer yitaga abuze Bishop Gafaranga na warabura Bishop Gafaranga ariko yaramaje kubaka floor ya mbere imeze nk'irangiye baba ariyo bakora iyo hejuru baba yiretse iyo nzu rero uwo mukobwa ari guvuza indwara aravuga ati ndakujyana mu nkiko amafaranga nagiye nkohereza kuri Western Union ni mu nkiko ni muri Tanzania ya mu nkiko sinza kanu erega buriya umuntu atakujyanye no mu nkiko akakujyana Tanzania cyangwa Nigeria yamabwira musaza waho ngati ndagira ngo dufungishe Gafaranga ariko n'ubu byashize umudamu wa hano we yari amafaranga afite musaza ngura mu Rwanda agomba gukurikirana Gafaranga wabyumvishe Bishop Gafaranga arya amafaranga y'abandi miliyoni 31 umukobwa uburyo agiye yamwoherereza arabifite nose wamushyigikira kumurogesha cyangwa kumufungisha Bishop Gafaranga ni wamushyigikira Bishop Gafaranga nasubiza amafaranga y'abandi nose niba aramuhaye yahisemo ako kambwira hari ibintu abasore bo mu Rwanda basigaye bariharaje byo gutungwa n'abakobwa bo muri Amerika buri musore wese ari gusaba passe y'umu diaspora ibi nimbigeraho ndarira mwana ibi bintu nimbigeraho ndarira Samu Gakire biravugwa yuko akundana n'umujama w'umukobwa mu diaspora n'abandi navuze Pasi nawe biravugwa yuko iriya nzu Pasi Manuro TV iriya nzu yawe nzashyira ubwino hanze ibintu abasore mwihaye byo kudakora mukagenda mu modoka kuva twamenyana wari wabona nicaye nago uwokoresha mu mutwe warabona nicaye ariko none ikindi kintu naje gusanga muri famille wanyu ngari abapasteri ngo bafite amasambu wowe rero nawe system yawe ngo ugenda ugurishaho parcelle niba uzi ibibanza bikweduka ibibanza ntago ari elastique uzashiduka byashize aho ugurishije ikibanza ukagura ikindi ari ikibazo abasore rero bo mu Rwanda barashaka gutungwa n'aba diaspora ibi bintu turabyamaganye nibyo turi kubona amadivorce abakobwa bakaza bakarongora abasore bamara kubarongora babakoreye amakwe bagize gute barangize ejo bundi umujama akabona wa mukobwa nta nubwo abakobwa biriya baba bafite uburanga tu umusore yamara gusirimuka agahita gutera uw'inyuma ibyo nibyo bintu byabaye kuri Bishop Gafaranga ahita abona Annet Murava ahita abona koze indirimbo harangije abona kana kakigato kagifite taye kagishinze utubere kameze neza urumva kagifite iminwa myiza none Annet Murava buriya na Bishop Gafaranga bafite n'amaranga mutima ajya kumera kimwe ko bose barizwa n'ubusa bararira bose barizwa n'ubusa iyi system yo kurira yaje muri showbiz yago yararize amajite Black yararize siko bimeze Bahati yararize MC Tino yararize Bishop Gafaranga nta muntu utararize wowe urinde wo kutarira nawe rira
urinde wo kutarira ari indirimbo Ama G The Black yarimbye ngo urarira ngo ku isi wahageze waje ku isi ariko ntuzi ikirimo. Bishop Gafaranga rero ako kanya navuga toke byanga byakunda ndagarutse muri media nari mfite imodoka to mu transfer yampaye iyi modoka kanshiye ku isoko bivuga yuko n'ubu ngo bakifite bashyizeho nimero ze aho kugira ngo abantu bagure imodoka baramufasha ni nabyiza umuco wo gufasha umuco na cano yarayigurishije niyo mpamvu sigaye mubona utuntu turimo kujyaho bari gushyiraho utuntu dutandukanye hanyuma Abanyarwanda baramufasha bamuha amafaranga muri ayo mafaranga yo kwiyondora ayiyondozamo ashaka umugore ariko ashaka umugore asize wa wundi bafitanye abana batatu ari we witwa Alice ariko uwo mukobwa wo muri Canada niwe Bishop Gafaranga yari yarahaye isezerano ngo nzakurongora iyi nzu ndi kubaka ni yanjye nawe bivuze ngo nimara kubona visa nkaza muri Canada iyi nzu tuzayikodesha cyangwa furo yo hejuru ariyo tuzajya turuhukiramo mu gihe twiyiziye muri vacances. Bishop Gafaranga ni target yari yifitiye y'amafaranga kandi uri kumva ibintu nari ngiye kuvuga hanyuma umukobwa yohereza amafaranga Bishop Gafaranga aramubwira ati rwose urabona ko sima igihande cyo hasi cyari cyarangiye ariko icyo hejuru urabona na mafera beto kandi urumva sima yarahenze n'ibikoresho yewe n'abafundi umwe asigaye akorera 10,000 ku munsi mu gihe kiragiye bakoreraga 5 umukobwa aravuga ati yo sheri ndabizi neza ko wahishuwe ubu ngubu wongeye garutse muri media kankohereza amafaranga hanyuma dukomeze projet tuzabane. Bishop Gafaranga rero nk'umwe mu bantu bafite amagamba konvenka nyamuneka mwirinda abantu bafite utugambo turyohereye nk'ubuto bwa busa abantu bafite utugambo turyohereye menga ni shokora uzaba udafite amagamba aryoshye bavuge ngo kira ni ikihwinini n'ikivuga uzavuga uvuge ngo urasakuza nuceceka bavuga ngo kira ni igihwinini ubu tuzabigenza gute muri iki tuzakora iki muri isi dukore ibyo umwami Imana ashaka ni ugukora ibyo gukiranuka ibyo gukiranuka rero ntago birimo kweskoroka ko ngiye nafata Bishop Gafaranga nk'umweskoro niba uyu mukobwa ko kari byo haba hari n'abandi bakobwa benshi turebe neza ko nta uri muri Kongo cyangwa uri Bugande Bishop Gafaranga yaba yaraririye inote cyangwa uri Baghdad za Bangladesh ariko ngiye ku ruhande rumwe nicyo nagarukaho kuri iyi nkuru ya Gafaranga nuko yari inkuru yagombaga gutambuka nyine udutegereze n'ibindi biri ariko reka nkubaze Annet Murava ubundi we afite ubugoryi bungana gute yenda ikibazo cyane Annet Murava afite sinzi ibintu biri mu mutwe ahubwo Annet Murava ashobora kuba ari umwe mu bakobwa bazi gukunda reka njye Annet Murava mugarukeho ati gute niba umukobwa mama we aramubwira ati baramubujije Gafaranga nka famiye yose mama akaba ati dore ninjye twasigaranye urajya kuriya musore ko nibi Annet akavuga ati aho kugira ngo ngiye mbure Gafaranga n'ukuntu mukunda n'ukuntu nkunda kizima ababyeyi mwebwe musigare mu bibazo byanyu ni rwa rukundo rutagize ikintu rwita ahubwo rwa rukundo nyine rw'umwimerere ikindi niba Annet yararebye akavuga ati kuba warataha umugore kuba hari ibintu amakuru mabi yagiye kuvugwaho ariko ngomba kugukunda ahubwo abakobwa bafite urukundo rwa Annet Murava kuri nose bashobora kuba ari bake hanyuma se bashobora kuba Annet warusigaye hanyuma se Annet wowe wishimiye gusenya urugo rwa mugenzi wawe ibyo bintu waba proud yabyo byo gufata mugenzi wawe ukamukubita mu ngunguru y'ikarayi ishyushye bamaje kuvanamo amandazi ukamubwira uti toka urubyaremo gatatu karusohoka urubyaremo gatatu kamusohoramo ukinjira ese uribaza abana bazakura bishimiye kuba witwa ese muri Annet Murava yishimiye kubaho yitwa mukase w'abantu ariko ahanga dushobora kwibaza kuko no ku mugore wa mbere ntabwo imiryango y'umugore wa mbere ashaka Gafaranga barabamurwanya mama mucyo yamwiziritse aravuga ati tuzasezerana mwebwe nimugende ndabaretse ariko njye umugabo wanjye ndamukunze turasezerana erega umva Bishop Gafaranga yakuriye mu buzima bw'ububobo buretse se gato Bishop Gafaranga niba yakuriye mu buzima bw'ububobo na n'ubu buracyamugendamo aracyafite kakarimi ko kuryoshya abantu bakamukunda nese niba yarabeshye umukobwa muri Canada akabeshya na Annet ariko reka nkubaze ibaze kuba wakwandikira Annet Murava ngo I love you iyo message go tuyifording uriya mukobwa tutavuze izina rye none ahangaho muri Canada no kumbwira ngo I love you
ukabwira umwe ngo nzakwizirikaho n'uwe tumubwira ngo nawe nzakwizirikaho bose ukababwirira icyarimwe wakupa undi ugahita uhamagara undi noneho hari ibintu bigezweho ngo ni ukubagarira yose ngo naho uzizera n'irizarumba. Bishop Gafaranga nk'umukozi w'Imana nk'umuntu mu minsi yashize byavuga yuko agiye gutangira kujya abwiriza noneho mu ruhame. Ibyo yarwanyaga deja nibyo yakoze. Ariko reka tuvuge ibyo yakanguriraga abantu Abanyarwanda, ibyo yerekaga nk'imitwe abapasiteri bakora, we yabyentepurese rwose yabikoze. Niba ugeze kuri revu umukobwa avuga ngo ndakujyana mu nkiko, nibyanga izo inkiko nibyanga ndakujyana muri Tanzania nibyanga ndakujyana za Nigeria. Bariya batipe baba bakozaho bro, bakozaho ku buryo umutwe wawe ureba ku kibuno inshuti yanjye, cyangwa bakakuroguka ukajya unuka amatotoro wakwinjira ahantu abantu bose bagasohoka. Tukiri bato twaya dutinya abantu ngo bava mu busozo. Mu busozo urahazi? Mu busozo oya nago mazi ne na hano mu Kivu uzabaze makaca se ngo bajya cyangwa gukuragura birase kari diru yakinaga nanuze na Rugagiye yamuhaga amafaranga rega akajya imbere. Abapasiteri muri iyi minsi babaye abesikoro wa mana we, uzaturinda abapasiteri b'abesikoro. Ako nigutumbwira nigutuvuga ngo nigutuvuga we uri umupasiteri ukajya ku rukiko, wagera ku rukiko yego pasiteri ni umuntu usanzwe, wagera ku rukiko batarasomera umuntu ugahita uvuga ngo Imana irambwiye ngo Imana yafashe umutima w'abacamanza n'abagenzacyaha. Abapasiteri bo muri iyi minsi bari kuyobya abantu. Uri umupasiteri umuntu ntarasomerwa, uhise ukora nk'utanga ruswa ishingiye ku magambo. Uravuze ngo Imana ngiravuze ngo Imana ngo yambwiye ko yafashe umutima w'abacamanza ngo bampora iki ngo ntagongaza. Ese burakankubaze ugira ngo nk'iyo korode avuga biriya bintu siko bimeze, hanyuma bampora iki ntafungwe, uzi ko byari kuba bimeze? Yari kuba ari amafaranga y'Abanyarwanda n'abadiaspora, ari amaturo numva ngo zana ituro ahora avuga n'akandi kantu nyuma yaho abwira abamuri kintu natanga ituro ry'umuhanuzi ngatanga ituro ngo naryo yatanze ngo ituro ry'ikisi ry'umuhanuzi wahanuye wamuteka mutwe ngo ni Pastor Claude mu izina rye twamaganye. Si kuki bari kutuyobya, kuki bari kutubwira amafaranga n'amaturo, kuki batatubwira icyaha? Mureke icyaha reseka nkubaze. Niba uri pastor ukaba bari kuvuga ko ari wowe ujya mu marogi, niba uri pastor akaba ari wowe bari kuvuga yuko unywa inzoga batsindana gihekana gasanze, ni wowe ufite amadeni mu tubari, waranzwe kuvuga ngo Imana iravuga nkandi. Imana ni mwene wanyu. Hariya ikintu Imana ihabwa icyubahiro yatweretse yuko idakorera ku maranga mutima y'abantu. Amadeni gasanze giheka na samuduha kabize ngo ni muri boutique cyangwa se mu mukaba. Pastor Claude biravugwa ntago ari byo. Pastor Claude biravugwa yuko ari umwe mu bantu bateza imbere utubari twinshi twahani batsinda kagugu kugura fanta ntacyo. Pastor Claude ngaranamanuka bye cyane ngarasunda byadanjega kabanu bagatuceceke. Pastor Claude ngararongora gajya mu marogi biriya. Ubundi rero kangusobanurire buriya umuntu avuga iby'abamo ubuzima nanyu mbaje ibintu ubuzima bwabo nibera mu buzima bw'amatelefone nahita mbwira ngo iPhone. Umuntu wese uvuze Claude arajya kumurega ngo ajya kumurega ufite ubwoba bw'uko akujyana muri RIB. Arande gaseka nge navuze ibyavuzwe biravugwa ntago Apostle ngo arabivuze bamutera ibuye. Pastor Claude niba bivuga yuko mu biziriko na yose bamuzi gasanze wimvugisha ibintu byinshi mwana. Abapasiteri gute ushobora kuvuga reka nkumvisha telefone yanjye yazimye nanjye kumvisha kantu ka Pastor Claude ari kuvuga ngo ninjye muhanuzi wa mbere ngabandi bose n'abana ariko wahanuriye ndi wahanuriye Prince Kid ngazare kurugwa. Prince Kid n'ubu ngubu bakoze iki? Ninde wahanuriye ubundi we mutwereke ubundi wowe batwereke bana batwereke igipankarite cy'igiterane bashyizeho Theo bose babireba n'abavuga butumwa nawe bagushireho Imana ifite PS nkaho mwabwirije abantu ngo bihane bagere ku musaraba bakizwe muri kubabeshya tu ibitangaza. Ibyo bintu Imana iraje ibashyire ku mugaragaro. Abagore murara musoma ku mihanda n'iki byose iminwanyu
bifatane hasoni wora urazo mukabeshya Abanyarwanda niyo bamubwira ngo aba bantu ese aba bantu bari abantu twakwigiraho aba pastor bo muri iyi minsi ababwiriza butumwa bari abantu bakabaye abantu tugenderaho niba umupagane n'umurokore nta hantu wamutandukanyiriza none ahangaha bitumara iki kubeshya Abanyarwanda mukabeshya Abanyarwanda ngo Imana iravuze nko mwababwiye ingaruka mbi z'icyaha niba mugeze ku rwego musambana mukajya kuri mikoro mugatongana mukarwana muri gupfa ibyo bintu Mane tubabarire abapasiteri bo muri iyi minsi nibo bari kubeshya Abanyarwanda nibo hanyuma Bishop Gafaranga rero ako kanya abana nande ariko ngo batamunzi tuzuye ngo kuburyo na n'uyu munsi kubona aho kogera ari ikibazo bogera hanze kogera ngewe ibyo nta kintu nabivuga kuko icyambere n'urukundo niba Murava Annet Murava yaramukunze siko bimeze niba Annet Murava yaramukunze nta kibazo rwose niba abantu ubuzima bwose babanamo ariko se niba waresikorotse abantu kabaka amafaranga bigiye kuzagera aho ngaho Abanyarwanda babavanemo umutima wo gufasha byararangiye ahubwo barawuvanyemo bavuge nk'ubu ngubu Titi Brown arafunze umwavoka we yabuze amafaranga babuze amafaranga yo kumwishyura kugira ngo aburane kandi byanga byakora Titi Brown 60-70% twabonaga rwose azafungurwa ariko kubera ko babuze amafaranga ubu ngubu buri munyarwanda wese bari kumusaba gushyiraho igiceri cy'ijana cyangwa igihumbi cyangwa ibihumbi 10 cyangwa ijana cyangwa miliyoni kugira ngo aburanirwe ariko Abanyarwanda kubera bamaze iminsi babona saga nk'izi ngizi umwavoka byari 500 man 500 no famiye irabibura Titi Brown uriya mwana wabyinnye mu ndirimbo ya melody ikinyafu ubundi melody buriya ntiyarakwiye gufata ibyo 500 cyangwa miliyoni 2 akazimuha hari abantu nabo twirengagiza man rero ngaruka kurinde kuri Bishop Gafaranga ararongora ariko niyitegure byanga byakunda vuba cyane kujyanwa mu nkiko niba atavuganye n'uriya mukobwa niba atavuganye na famiye y'uriya mukobwa iri hano i Kigali ngababwire timeza na gutya rero kandi nabishura gutya na gutya umukobwa azamujyana mu nkiko niyanga no kumujyana mu nkiko yamujyana za Nigeria cyangwa za Tanzania kuko ayo mafaranga ni menshi mwana 30. akose ubu rari iki kintu gishobora kuba cyarateye Gafaranga na Annet kuba bageze magingo yanga bataravuga muri social media ni kimwaro bafite ikimwaro kubera iki nkeka ko iyo baza kuba baravuzweho ibintu byiza bavuzweho ko hari abana b'imfubyi 20 bishyuriye minervari bari kuba baravuzwe bari kuza bakavuga nkeka ko iyo Bishop Gafaranga aza kuba yarakoze igikorwa cyiza ariwe wabwirije muri iriya konseri icyambu ya Israel Mbonyi yari kuhava umuriro watsi ababyeyi benshi barimo baragirira imbabazi Annet Murava bavuga ngo soka muri urwo rugo rw'abandi usi urugo n'urwa mu mucyo mu by'ukuri magingo yangaye wabwira Annet Murava kuva mu rugo rw'abandi cyangwa mu bwango ubaka urugo rwawe rukomere ese ubundi Annet Murava abwirwa n'iki ko ejo nejo bundi Bishop Gafaranga ngashobora kuzasohoka nkuko yasohotse na hariya atazabona visa akabwira umukobwa ati rero uyu mukobwa namubeshya kugira ngo ankorere izina ningera aho ngaho nzakwereka imishinga tuzakora Abanyarwanda bazajya badukurikirana ubwo Annet Murava yasigara hehe Annet Murava yasigara heza yasigara aho ngaho nk'ingati imennye wegeze kutubwira ngo Annet Murava ngo yakuye mwinde ya Bishop Gafaranga ya mbere bikongera bikavugwa ko Annet Murava habaye ubukwe atwite burabukwe bwabaye atwite niko byavugwaga ariko reka turi kumwe na Faxman original ushaka telefone nziza niwe zifite mu Rwanda reka tubwire nimero 07804403 ukeneye telefone nziza Instagram anje ni Faxman original ako kanya urumva se ubundi se niki cyabateye gukora ubukwe huti
oya ko ikibazo tumenyereye Tubwire icyo kibazo. buretse gatoya Bishop Gafaranga yari muri kondisiyo nziza yo gukora ubukwe huti icya mbere nta mafaranga yari afite yari amaze igihe kinini adakora muri showbiz. Ibyo ndimo ndabyumva ariko nanone icyo nashatse kuvuga urakizi nuko Bishop Gafaranga yabaye umusitari nkuko byavugaga yuko yakennye ashaka kugurisha imodoka ahubwo yari kuza mu kiganiro avuga ati mfite ubukwe kandi nta mafaranga mfite yo kurongora ni mumpe mw'Abanyarwanda mwe bari no kumuha ahubwo na menshi kurushaho. Ubu yari kubura abantu bamutwerera miliyoni 20. Wabyihoreye mwana shabwo se ndabazitwereye muri runo Rwanda miliyoni 20 barazitwerera ariko apana umwe ubwiye buri munyarwanda ngo utanga igice cy'ijana uza amafaranga yaba arimo Bishop Gafaranga yari kuyabura se yakoze ibiganiro ahantu bitandukanye birebwa n'abantu ibihumbi ijana. Turebe uyu munsi wa none hari abantu babwiye Annet Murava ngo nave muri ruriya rugo hari nk'ibyo byose uyu munsi wa none Annet Murava ari nka mushiki wawe wamukorera iki? Ese Gafaranga wari mukuru wari wacyari muri umuna wawe mukuru wawe wamukorera iki? Tubwire azi nka tuhere kuri uri musaza wa Annet Murava mubwire ikintu wahita ukora aka kanya ukurikije byose wumvise ukurikije ubwo bukwe yenda urabutashye abandi banabutashye wowe wahita ukora iki directement? Annet Murava ikintu cyambere nakora namuca mu muryango kubera impamvu imeze gutya. Niba ugeze ku rwego wihakana umubyeyi wawe kandi uwo muntu usanze nawe yarihakanye abana kandi nawe ari umubyeyi Munyarwanda kuramo bahuje imico ahubwo wowe bakwiye kubana bese se gatoya. Annet Murava yaba ameze nk'umuntu wubitse imbehe ya mugenzi we kandi nkuko twabivuze ngo nikubise mu cyebu uyirenza urugo. Niba uriya mugore we adafite imbaraga zo kujya mu itangazamakuru ngo avuge njyewe Annet amakosa nayamushyiraho yose. Bishop Gafaranga rero ikintu namubwira ngo usenyurwa umutiza umuhoro uri kumuca intege buretse nyine gato uri kumukasa usenyurwe umutiza umuhoro. Ibyo tuba tuvuga twisesengurishwa tuvuga gute nta kintu twabikoraho rero turi kugutiza umuhoro nacyo bivuze. Niba abantu bashobora gukora ibiganiro 25 bavuga kuri Gafaranga ntakuremo isomo ntanaze ngatange verisiyo ye none se tureke tuvuge ibintu usubira ibindi ariko reka umwana ko niba byaramubaye agasanga yatashye mu nzu ituzuye agasanga yenda ibyo yari yiteze si byabonye ubu nawe ubu se arabona aramutsaje akabura umuntu wa kumucira karurutega akabona iwabo yahavuye muri ubwo buryo akabona public yamukundaga akabona umva noneho aramutse yanyura he hamwe na agaruka aramutse anaje akavuga ngo yari prank ntago wabona umuhungu shane ane nta muhungu wabona waba wariheneye ninde wazagutereta se kandi azi ko ufite umugabo niba umugabo wawe ari kurya abakobwa amafaranga b'Iburayi yabibwirwa n'iki niba utabaje ari ukeneye? None se niba babyumvikanaho njyewe icyo mvuga muri conclusion sibyo azi yo conclusion kugira ngo tunareke ujye guha Abanyarwanda ibikoresho by'ikoranabuhanga. Annet Murava bamaso kandi urebe kuri senga utagwa mu moshya cyangwa utazagwa mu moshya kuko umwanzi satani akunze gutegera umuntu kuri successful ye akamusubiza inyuma. Kanongere mbisubiremo bamaso kandi urebe kure utagwa mu moshya kuko umwanzi akunda abantu bari gutrending abantu bari muri successful yabo kugira ngo abasubize inyuma. Ejo niba ugeze kuri level yo kuba wakwihakana mama wawe ejo utazihakana n'Imana kubera umugabo. Bishop Gafaranga wagarutse muri showbiz ugakora za filime za Abanyarwanda bagukunze ukareka kwigira ka boss ibintu byo gutungwa n'amafaranga y'aba diaspora jamais de la vie bizagukoraho. Munyarwanda kazi
nimugerageze murebe aba bantu bari muri showbiz bari kutwigisha iki. Ibi biganiro abantu bari gukora ni birigisha iki abantu. Nimureke dukora ibiganiro byubaka, nimureke dukora ibikorwa byinshi kurusha amagambo. Ngo ikintu kiri kuntangaza nko nabivuze, showbiz y'ubu ngubu irimo umunwa mwinshi kurusha ibikorwa. Umuntu ari kuza agiye gusohora indirimbo akayitwikira, twajya kumva indirimbo tukumva wayijugunya muri recycle bin, nta kintu kirimo. Zimwe zayago barirwa bavuga kubona zo bihaye wagira ngo niyo muhanzi wenyine uririmba nabi ku isi. Noneho uzi ikintu kintangaza se, nta muhanzi w'umunyamakuru mu Rwanda wigeze ukundwa. Uncle Austin ntabwo yakunzwe, sibyo? Basikizi nubwo bakoraga nka groupe baramupingaga. Kamishi nta mpaka baramupingaga man, ari umunyamakuru ari n'umuhanzi. Karise Karasira we yahise bivamo by'itangazamakuru, aho umurongo mugari ibintu bijyanye no kuririmba, kandi biranamuhira kuko we yaje ajya mu bintu bijyanye na gakondo. Umuhanzi akaba n'umunyamakuru witwaga Arisudi. Hari umuntu wamwemeye yagoro nawe mureke kumwe nabonye turirimba kimwe ni inshuti yanjye, aho kuririmba nge na Arisudi dushobora kuba twagira ngo turi impanga. Noneho Arisudi ageze ku rwego we adashaka kuririmba indirimbo yandikaho ngo by Arisudi, ngo indirimbo ya Arisudi akishyura gusa mukaririmba. Rero Yago nimumureke. Yago niba yarashaka kubita indirimbo igahita igira miliyoni, ya ndirimbo ngo suwejo ni nziza bro, umugambi w'Imana suwejo nge yarankomi. N'indirimbo za Yago ndanazikunda. Afite n'indi yitwa yawe. Afite indirimbo yitwa yawe, wasanga nayo bari gutwikira shaho biriya bintu by'amajipo no guterwa inda. Yavuze ko ntaho bihuriye. Yavuze ko ntaho bihuriye. Ntaho bihuriye nagatwe. Ahubwo se ikindi wajya gutwikira indirimbo y'Imana ukayitwikira mu busambanyi. Nicyo kibazo. Foxman original turagukunda cyane kandi tora twifuriza ibyiza. Reka dushimira abantu badukurikiye. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.